akarero nari ntarakamenya mwawa I passport nayizanye ngiye kujya muri America I passport nayiguze shaka kugenda iyi nayiguze shaka kugenda ya mu Toronto iyi ngi nayiguze ngiye ariko ikintu gisekeje iracyari virije nta kintu kirimo nasatumirajya mama Jese birangira gitunze mu kabati ikintu kimbabaza uwo muzungu yambaje ikibazo ambaje ikibazo kandi igisubizo ari gifite nari ngifite ndakibagirwa impamvu ni nyiva muri ambasade nibwo ikintu cyambabaje kikanantangaza uyu Yesu ampamagara Yesu ampamagara ampamagaye mpita njya kumureba ariko nataye umutwe nibaza ubuzima bwanjye nsisi yanikaragiyeho ndebye mbona n'uyu sigaranye wenyine nta kindi kintu sigaranye ngiye kumureba rero n'abaye desespere n'ababaye ntambaze se wababajwe n'iki nibwo rero nahise mubwira story yanjye namara ibyishimo buriya nyine namwibukije ndamwibukije namara ibyishimo nimba ijuru ribaho ijuru ryambere n'ukwanga umugore wanjye yarankunda marigre yuko mba mbona ngiye ntakwiriye ntabwo ndi qualified ntabwo nkwiriye urukundo ankunda banze nerekana ibimenyetso atagira ngo ndabihe banze ukupe ya my people sicuro che pittura sicuro che dico questo dare non dice pittura dare camera grande con i ravai va buoni e la aveva io Kamera bari kunera bayi yesikije. Uyu munsi none uyu munsi. Uyu munsi. Dereje turatangirira. Icyo gutangira. Gusa nyine uyu munsi. Muri kumubona none ho yabaye mwiza. Uyu munsi. Ni new beginning, new look, new smile, new faces. Yeah, faces zivuye, I don't know. Okay, guys, turabasuza rero abantu bari hirya no hino ku isi badukunda cyane. Turasuza inshuti zacu ziri hirya no hino. My friend, kuryoherwa ni byiza, kwirya ni byiza, kwidagadura ni byiza. Hano bavuga ngo umuntu arirya ngo ni bibi. Mwagiye mureka tukiryohera. Tukiriho kwirya ari gitonya. Muzamureka sheri wanjye anyirigeho. Tukiriho anyiryeho aneteho urumva uyu munsi rero turashaka kunezerwa turashaka twidagadunane turashaka mutubaze ibibazo turashaka twishimane turashaka ikiganiro kiryoshye cyo gukora ntago ari planka ntago ari ikiganiro n'umunyamakuru ntago ari ikintu icyo ari cyo cyose mbese ni ukuryoherwa ku rukundo rwacu urukundo rwacu yeee uze turarujyamo tururangize ni rurerure urukundo rwacu ni rurerure cyane ngira ngo abajye barukurikira ahandi ku mbuga nkoranyambaga twakwandika igitabo twakwandika ibitabo byinshi twakwandika ibitabo byinshi bivuga ku rukundo rwacu situ yuko hari n'ukuntu rwagendaga ruzamo bidobya rudobya ese aha ok twarangije kubasuhuza abarundi abakenyezi ugomba kubasuhuza basuhuze ahubwo ikibazo urumva sindagereye Burundi gusa ndabasuhuza muri rusange abarundi n'abarundikazi ni ukuri nanjye ndabakunda cyane ni ukuri ntabwo ari iby'uburyarya ndabakunda turasuza n'abantu bari muri Canada
bari muri America turakunda abantu none bari muri America muri America dufite ishuti nyinshi no muri Canada muri Belgique nako bizi cyane ariko nabo dufite ishuti nyinshi ariko cyane cyane America Canada dufite ishuti nyinshi bidashidikanwaho abo muri Belgique turazifite nyinshi ariko nyinshi zisa naho zitakituvugisha bimeze bite ko mutakituvugisha ko mutakitubwira ngo bimeze bite abantu muri Belgique abantu bo muri za Malawi za Gabo za Mozambique za aha n'ubu byo muri Afrika hirya no hino namwe turabakunda cyane ariko ntabwo mukitubwira bimeze bite ntabwo mukidusuhuza ntabwo mukitwandikira inbox se tu hai una bagna, la bagna di Chenbox, come ti chiami? Già ti inseguiti. Ma vuoi qui vedere? Ok, nakundi, nakundi. Ok, se sei qui, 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 Non è vero. Perché non è una cosa che si può fare? Non è una cosa che si può fare. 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 Non è una cosa che si può yibaza umuntu azashaka ndakeka ko hari abantu bari kudukurikira bajya bibaza ibyo bibazo mvuga nzashaka umuntu usa gute ese azaba ari mugufi azaba ari muremure azaba ameze ate azafite amaso ameze ate azafite imirimo imeze ite azaba aseka gute mbese ibyo bibazo byose iyo ukiri umusore uba ubyibaza cyangwa umukobwa ariko ni bande babonye yuko burya Imana igitanga bitandukanye n'uko watekereje ariko Imana igatanga neza neza cyane ikintu cy'ambere ngiye rwose iby'Imana nashakaga nubwo mbere ntabibonaga ubu ngubu no munsi nibwo mbibona neza murano ku mugore wanjye ari gitoko nyimufata ari kunabara kanyine nawe ramwe nyine akana ariko buri Imana nina dutunga inkoni bira bizarushaho kuba byiza murano ku nazaba mwiza azabigishongo neza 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 ariko ngerekana aho ngano kwihinjira byo mparetse kuko turasaba ntabwo birerekana ati ariko bene no kuma ADP pe ADP ndabona rwose ADP ari sawa ariko niyo nakujyanye muri salo bobo ndarero bose bareba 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 Ok, io non ho capito. Se non ho capito, non ho capito.
bibazaga nzashaka ndi ariko nubwo nibazaga ngo nzashaka ndi imana ye yarizo nzashaka imana yaribizi ubuhamya bwacu ntabwo twabusubiramo ariko abantu mwagiye mubikurikira ngewe shimwe naramwangaga ubundi byatangiye mwanga cyane mwanga ku buryo ntabona icyo mbigeranya nacyo numvaga mbo numvaga njena numvaga mbangamiye numvaga ikuru ye zarambangamiraga numva wapi avuga arongenda none wawo ndarongenda none arambagaye nkayireba sinyitabe rimwe kabiri gatatu urumva rero nukuri pe ako wanyiriyeho koko nakwiriyeho pe ako shaye narishyuye uba wumva narishyuye pe nukuri uburyo nakwiriyeho imana yaranyishyuye narishyuye oya noneho hari ukuntu wajya gusetsa nkaba ndaguhamagaye ugahita umbwira ngo nubwo rusinga ubwo ngubwo uratinya ukamuhamagara ntwaye ndi mu muhanda ntwaye urajya abapolisi nyandiki iyo modoka utwaye polisi sikubona kaka mutazibagirwa kunabwiye umuntu ngo uno muntu narimuhaye lifti ntabwo tuziranye rwose narimuhaye lifti karago kanze ko kuva ntabwo kamva wa mugabo disi turanamusuhuzanije yaje kumenya yuko burya umudamu wanjye n'umushuti wanjye yari umubosi wanjye twarabanye neza nkikora muri transport nyiri muri transport yego ariko nyine ubinyumukirije iki bwo urukundo ni rwogere urukundo ni rwogere ye ni rwogere mama we nkiyowangaga kunyitaho cyangwa gukunda nanjye hari ukuntu wabaga nicaye nkavuga uko bigenda kose bizakunda reka waba ufite icyizere wumvaga mfite icyizere ko bizakunda ariko sinavuga ko ntacikaga intege kuki utananiwe kuki utananiwe kunkunda noneho hari akaririmbo ntabwo numvaga ari wowe wanjye nkumva nabivamo ariko undi mwanya nkumva nyine kambikumemo wenda hari igihe bizajya ukigarura ariko urikumva ntabwo byari byoroshye byari bikomeye cyane iriya minsi yari iminsi mibi yari iminsi nduhije yari iminsi igoye birumvikana kweri birumvikana rero twebwe urumva nyine hajemo ibyo bintu icyo kintu cyo kuba umuntu agukunda utamukunda so rero imana iza kunshisha bugufi ncisha bugufi maybe ubanza nari mfite kwibona cyangwa se nirata gira uti waribonaga hari abasore abona agenda mu kamodokari afite imodokari afite iki akumva nyine yabyimbye kigendesha gutya yumva uzabona mu muhanda hari n'igihe aba ashaka kugonga ubona nyine ashaka kugonga nyine yabyimbye cyane nako nyine ibintu ubusa ibintu ntibikagutandukanya n'umuntu ntibikagutandukanya n'abantu so rero iba imana yancishije bugufi iyo ataba imana ntabwo nari kugukunda ngo bikunde ntabwo byari bugufi imana ndayishimira ariko nanjye akantu katazamba mu mutwe iyo nibutse yuko watumye ntajya muri amerika pe ese n'igihe wakubujije iyo nibutse yuko ntabwo ari njye wakubujije iyo nibutse yuko watumye ntajya muri amerika mana yanjye ukuntu nagiye neza nagiye byarangiye neza nkagarukira sha ku idirishya rya gatatu sha muri ambasade y'amerika ako kazungu iyo shusho y'ako kazungu n'umunyago urambaye umutwe niyamana ishusho y'ako kazungu niyamana yamana n'umunyago urambaye umutwe pe yamana we kamera mbaye
ariko garuke ko nari kugura wenda nka kadaserino nkazanza kwisunga cyangwa iki ko ngiye nashaka kujya kwitwarika mu numva gashaka kuzaya kwitwarika cyangwa atebe ibintu birimo abafaranga gusa nkazanza iyo nka cyayino nakubara iba no mbranga yabona ariko guys iba no nyine ntago byoroshye ndi mu Rwanda kandi ndarusi wanjye nire gift ntakintu kinyohera uyu munsi iyo mbona nicyana hari n'igihe nicyana mu mwaka wa sima uyu ni umuntu wanjye nakundaga ariko mwana warakoze rero imana nta kitakora abantu badukurikira babyumve imana nta kitakora cyayinanira pe ubundi iyo ufite ingingo ikurengera kuva imana yarakumpayisha nta kidashoboka kumva ndimba tuyabivuze neza avuga ngo byose birashoboka byose birashoboka ibyo wigira nawe wowe ukunda umuntu wagukunda akamwanga ukamutesha umutwe byose birashoboka byose birashoboka rero love story yacu irashimishije tusigaye twicara nta kintu kishimisha no dutegura ubukwe mu buryo bwihuse none niho wari ufite vora niwe wambwiraga icyo dukora tukagikora kuko njye urumva nawe n'aba speechless nta kintu nari nyishoboye gukora no kuvuga we yarambwiraga ati mu gihe kingana iki nambwe ati twabishyize kure akambwira ati reka tubishyire hafi nahita mbyumva nahita numva nta kibazo hakyazo rwose n'imbwira igihe ushaka ni igihe ariko ndavugiye nari mbizi kuko imana yari yamaje kuba intego gusa nambwira ngo ntibikoze aho nkabona nta nzira ubundi nkabona uracyanyiyama bizaca he imana iyo yabivuze iba yavuze byari amaka agashyu atagize icyo asaba njyewe mu buzima sheri ubu mbona yuko iyi mana itakuma nta wundi muntu wari kumuha iyi mana itakuma ba bantu bose natekerezaga numvaga twabana mbona bitari gushoboka ubundi se kuki utanatekerezaga niwe muntu unkunda by'umwihariko unkunda cyane niwe muntu unyihanganira niwe muntu unkeringa niwe muntu umva nibaza nimba ahubwo nakongera nkazakora ubukwe bwa kabiri nibaza nimba nazagaya nkategura ikindi gigo kuko pe ni ukuri iyo ataba wowe nta wundi muntu wari kunyemera kandi bari bahari mbona batari kunyemera cyangwa se wenda twari guhita dushwanda cyangwa se wenda twari guhita dutandukana bitewe uko wenda wenda ngiye ntari umuntu mwiza nyenda nari kuba mwiza nk'uko nyine uwo muntu yabishakaga ariko wowe urankunda uranyihanganira njyewe ubundi muri couple yacu ni njyewe ngiye ibifuti mbivuge rwose ni njyewe ngoranye ni njyewe mba mbona ntashobotse umugore wanjye ni imfura umugore wanjye aritonda umugore wanjye ashobora nubwo mujya mwumva mbararakara ariko njyewe ntabwo iwanjye ararakara rwose ntabwo bitinda mpfa kuba nsetse bitabirangira mama wanjye nasetse gusa ngaca bugufi na bwa sheri meze tebebe bihita bishima ariko nyine njyewe mpamvu bivuga gutyo hatagira uza kubyumva nabi ntabwo ndi umudari ngira amafuti ngwiki ariko mu bantu babiri haba harimo umuntu uri perfect uri umuntu mwiza uciye bugufi witonda wihangana uri mudamu wanjye aranyihangana mu buzima duciyemo bwose iyo nagira umudamu wihangana ntabwo nari kubishobora ntabwo nari kubishobora kuko urumva njyewe ntabwo nari kubishobora mbese ni ikintu wakoreye nyine ukumva ko kikurenze kuba tubaho ubuzima bugoye bumeze ukuntu butari bwo inzozi zanjye nkabona uranabyakira atirisi urabyibuka yuko hari umukobwa nakubwiraga yuko twarabikoze ikiganiro kwa sabe ku isimbi tivi nasobanuye uburyo cyagiye sabaza kudusura mu rugo nasobanuye uburyo hari umukobwa urubyiruko ko nawe wagira ibibazo muri babiri urabyibuka ariko narindi nyuma narindi nyuma ndakubaza ahantu hose twahaba nubwo twabura amafaranga yo kwishyura tukajya ku mihanda wabana nanjye cyagiye kuba waranyemereye
avuze uyu muntu ni we uturutse ku Mana. Wa mukobwa rero yaraye impakane yarambitire kare. Njye mfite abaye mu nzu y'ibihumbi 350 ntabwo byarema. Ndabona none se wenda ni business wenda umuntu yagushingira nyine ugakora nyine nk'umudamu nyine tugafatanya ubuzima bukagenda. Ambwira miliyoni nimba ari miliyoni umunani, yambwiye nimba ari miliyoni umunani barizinga sinibuka. Ukumva ariko sheri wanjye mbimubwiye arambwira atumva icyangombwa si cyo ngiki nubwo wamije nanjye nkabirwana nayo nacuruza inyanya nkagira icyo ariko tukabaho. Icyo kintu ese ngaruka ndavuga Mana burya ni wowe ubasha gucuza ime cyangwa se guhitamo wabitiyemo nazuye niwe right person. Kutangiye kuzega bari nasare kugira amarafi se wagire kurira bintu byanjye yatangiye kuzega amarira kandi twashakaga ibintu ikiganiro kiri simple kitazamo amarira ashe ntabwo n'umunsi ntabwo twashambarira twashakaga kwishima ok sibyo namara y'ibyishimo ariko sibyo ego namara y'ibyishimo buriya nyine ndamwibukije ndanyibukije namara y'ibyishimo nimba ijuru ribaho ijuru ryanjye n'ipfana n'urukundo umugore wanjye yarankunda marigire yuko mbamo nagiye ntakwiriye ntabwo ndi qualified ntabwo nkwiriye urukundo ankunda ntabwo ndikwiriye pe kurumva hari igihe uyu umugabo ifite amafaranga uba wumva ukomeye ariko none urumva yuko nyine n'amafaranga none ntayo ariko yagumye kubana nanjye. Rero inshuti zacu abakunzi bacu njyewe imbere yanyu mbashimye umudamu wanjye umugore mwiza nifura abantu bamuvuga ntabwo bamuzi ngenda muzi njye nafashe akanya ko kumwiga imyaka itatu mbere yuko tubana namwizeho bihagije nageze igihe cyo kuvuga ngo uyu ni we njye ushaka maze igihe mwiga nsanga n'umudamu mwiza pe utagiye ukusa rero ndagushimishe urakoze ku nkunda yasi rero abakunzi bacu rereka tubasezere dusoze ikiganiro kuko urumva hajemo amarangamutima ntabwo twakomeza na kino wababwira basi nimba wanyine watuje wenda tubasezera tugana ku musozi ntabwo twavuga ubuhamya ngo tuburangize ariko nimuvuga muri benshi ko mushaka ubuhamya tuzabusubiramo tuzicara tubusubiremo rwose twagiye twivugira utuntu twagiye tubaho mu rukundo ariko ntitwagiye muri detaye cyane z'ubuhamya uko bumeze uko buteguye twaciye mu bintu byinshi twaciye mu ntambara twaciye mu marozi twaciye mu bintu byinshi cyane nyuma y'ubukwe ku ijoro ry'ubukwe umugore bagahita bamuroga mugahita mujya mu rugamba n'umuntu rwo kuvuza urumva twaciye mu bintu byinshi cyane twaciye mu bintu byinshi ariko Imana yarahabaye Imana yabanye natwe Imana yabaye iyo kwizerwa iyo tutagira Imana mu ruhande rwacu ntabwo twari kuba tukiriho ntabwo mwari kuba mutubona ariko turashima Imana yuko yaturinze n'uno munsi tukaba tugihumeka biracyakomeye ariko Imana irahari pe hari abantu usanga batubwira amagambo ngo murashonje umeze nabi ariko nyine nta muntu uta byose birashoboka nk'uko nabivuze nta muntu utakena nta muntu utakira byose birashoboka rero sheri wagize icyo ubabwira tugende ko bamaze kujya mu yindi mudu ntabwo wongera kwishima nkuko twatangiye twishima urumva rero reka tubaseze turabakunda cyane nawe ugira icyo ubabwira tubaseze hari abari bubone nyine kurira kwanjye ntabwo ari amarira y'umubabaro ni amarira y'ibyishimo benshi bashobora kwibaza ngo se ibyishimo ni ibihe bitabisobanuye ni ikintu Imana yankoreye gikomeye ikantwara nifuzaga cyangwa se nashakaga naramurwaniye nta kiguzi natanze ariko nabaye mu ruhande rw'Imana ngoma impande y'Imana nkajya nyibwira mu mambwiye n'ishaka
mubikuri nabonaga nta nzira nabonaga bitakunda cyane ko igisubizo yampaga ubwe yambwiraga ko ari ibintu bitakunda bidashoboka akama n'ibimenyetso ariko sinacika intege numva rero uyu munsi ndanezerewe cyane kuba nicaranye nawe kuba uyu munsi mfite umuntu umbwira ngo sheri baramutse ute hari igihe nabyukaga njyenyine nkabura umbwira nkabura undwanirira ibyo ni ibintu nshima Imana cyane rero ndumva twahiniraho turabakunda cyane bye bye.